Reka tujye Nyaruguru twakire Kepa Nyirudushya. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Kepa Nyirudushya. Man. Data, umuririmbyi yaravuze ngo, Mwami Imana, umuririmbyi yaravuze ngo atari wowe wubaka inzu, abubatsi baragokera ubusa. Arongera avuga ngo nimba atari wowe urinda umujyi, abanyezamu baragokera ubusa. None nanjye nimba atari wowe usetsa, abanyarwenya turagokera ubusa. Uru rukuzubane natwe. Iminsi myinshi yari ishize tutabonana, gusa ikintu cyitwa ubukene cyarazamutse, ibiciro byarahenze ku isoko, ku buryo moto z'iwacu zisigaye zinywa icyayi. Noneho hari umumotari wantwaye ejo bundi, asukamo amakaro ya danger. Ubwo moto yanga kwaka, yanze kwaka, numva arambwiye ngo buvuyeho burira ashaka icy'amata. Araza ashyiramo icy'amata, moto iragenda. Igeze imbere itangira kugenda nabi. Aravuga ngo buriya agasukari ntikarakora, azana akayiko arakoroga. Ijambo ry'ubwenge: niba uri umusore ukaba ufata umukobwa mukundana, ukamusohokana, ukamugurira fanta akanywa, wamugurira ka Mützig akagatsitsimura, wamugurira icyuma akarohayo, ongera budget kuko ugize ikinyabiziga cya kabiri. Are we together? Are you having fun? Let us continue. Ako muri kubona ukuntu nsigaye ncira icyongereza? I'm cheering English. Zero. Nari ngize ngo mumbaje nimero. Ikintu cya mbere cyantunguye nkigera i Kigali ni uko nasanze nawo waba ingurube. Even noneho no mu Kiyovu. Noneho ikintu cyantangaje, buriya uzi ko ingurube zo mu Kiyovu zirya akabenzi? Keretse nkeya z'insilamu zirimo, ziba zivuga ngo ntizarya inyama z'ingurube. Ndi gukora content muri iki gihe ya Kigali, Nyaruguru narahavuye. Murumva narateye imbere se? Rero Kigali, kubera abantu bafite amafaranga baje barayubaka, ubutaka bwagezeho burashira, abadafite amikoro baraza bakajya kwiyubakira mu kabande, bigatuma baba ubuzima bubi bw'aho mu kabande kubera n'ubukene n'iki. Ariko noneho ikibazo, nk'iyo umwana wo hejuru imusozi agiye gusura bene wabo mu kabande, ibintu byose aragera bikamubera bishya. Urugero, wenda Kevin yagiye kwa uncle mu kabande: "Uncle, ndumva nshaka kujya kuri restroom." Kuri restroom. Ku bwiherero. "Kevin, urabona kano kayira? Ca muri aka kayira, utambike mu gahanda k'iburyo gahari, usimbuke igishanga gihari, nugera ku gishanga cya kabiri uraba wahageze." Kevin kugerayo, reka ahamagare: "Allô uncle." "Yego, bimeze bite?" "Nyine ku gishanga cya kabiri nahageze nk'uko wabimbwiye." "None ku gishanga cya kabiri nimba wahageze, uragira ngo bigende bite?" None se ko wari wambwiye ngo ningera ku gishanga cya kabiri ndaba nahageze, toilette nkaba ntazo nduzi? None se icyo gishanga urakeka ari ibiro? Rero iyo ari nijoro ntabwo yamwohereza mu gishanga, itamubwira ati: "Urareba aho munsi y'urugo, tambika gato urahabona insina, ndaje ndekure ingurube yakureho." Thank you so much. Ubugingo bongera inka mu zindi. Ubugingo bongera.